baraje duhuza amaso tubona igitunda ari inzoka ari inyamaswa wari witeguye n'itabi iwe ariruka arabasiga n'imbwa yiwe yuzuye imyumbati ko yakayikuye mu murima akayita aho ngaho intambara imusanze sosi bakagushira ku kiyiko bakaguheza nk'umuntu. Nuko sogokuru rero iwe ariruka arabasiga n'imbwa yiwe kugeza yambutse, kuko iyo ndegu yageraga ahantu hari umugezi, ibyo bikunduke byombi byaragendaga nabyo bikarangirira mu mugezi utemba munini. Sogokuru we yarirutse arabasiga, ubwo batangiye kubona abantu bamwe bihishe. Ni ukuvuga ngo njyewe na wa grand frère wa wa mwana twihishe, oncle nawe yihishe. Noneho kubera ko twihishe babonye ko abantu bagabanutse, bamwe batangiye kudushaka rero, abandi birukankana gusokura n'abasiga barashaka aho ngaho. Yewe ndibuka aho twari turi nyine twishe muri icyo gisima, baraje duhuza amaso bahagaze kuri wa mukingo gutya, baduhagaze hejuru y'igisima, mugakubitana n'amaso gutya nabo kenshi, bavuga ati birarangiye, bagiye kuzana bagenzi babo kugira ngo batwice, ariko Imana ikabahuma amaso. Baraza benshi barashakisha aho ngaho bakatubonaho gutya, mugakubitana n'amaso muri mu gisima tibatubona. Nuko twarushe koba, kumva bari kwiyamirira batera induru bene ibyo, tumarega tubaye aho ngaho kugeza umugoroba. Numva baragendaga bafata wa mwana baramujana, sogokuru iwe bacikaga gutyo. Oncle nawe aho yagiye ibyamubayeho, nimba baramubonye nabo barimo bagira iruhande rwe, of course, kuko ndatekereza uko natwe byatugendeye ariko byamugendekeye ntibamubona nawe. Ubwo tuba tugiye inzira zitatu, umwe bamufashe, sogokuru yirutse arabasiga ari kumwe n'imbwa yiwe imwe, iyindi ndango bayirasiye aho ngaho. Oncle agiye ukwiwe. Aho se mwaraharaye burake cyangwa? Oya, twarategereje umugoroba, bamaze kugenda turahava, twambuka wa mugezi dukomeza urugendo rwo hakurya, dutangira rw'ishyamba turi babiri. Nuko icyo gihe dutangira urw'ishyamba ngo twambuke hakurya, turara ku musozi, umusozi, inzara, ubwoba, imbeho, kamurara aho ngaho ngo buce. Turakomeza turagenda ngo tugere ahantu mu ishyamba, tubona igitunda. Igitunda ni akantu k'akagondano bari bubatse ka nyakatsi, naho kumbe kirimo abasirikare bagiye bahunga nabo mu mashyamba bariyo. Tubona umwotsi, umwotsi ni iki muri aya mashyamba? Turagenda pole pole, banza narasigaye ahantu hino, wa mugabo aragenda araneka, abona nibo imyenda yabo yanitse hejuru y'icyo gitunda. Nuko aragarutse, duca ahandi, turakwepa turagenda. Nuko turagenda, ni ukuvuga ngo urugendo rwaho ntacyo wabaga witayeho, ari inzoka ari inyamaswa wari witeguye n'itabi, kuko ni igihugu kibamo inzoka n'inyamaswa cyane z'inkazi. Noneho turagenda bwira tukarara. Icyo gihe muri iyo minsi twahamaze, sinibuka nimba twaramaze icyumweru mu mashyamba, twagiye tutungwa n'imbuto, kuko ni igihugu kigira imbuto nyinshi zo mu ishyamba, uduhongohongo,
imishishi bene ibyo ngibyo. aho mugeze kiba gifite n'amazi, inzuzi zimwe na zimwe, donc mukabona amazi yo kunywa, mukabona n'izo mbuto. ariko ku musozi icyo gihe n'agashati kari karancikiyeho n'ikimono nari nambaye cyari cyaracikaguritse, urukweto rwaracikaguritse mu ishyamba. urara aho ngaho bwira nyine ukarara imbere ukagukubita. none se aho ngaho mwari mutarumva amakuru y'iwanyu ukuntu bimeze ab'iwanyu aho bari? reka nta iby'iwacu cyangwa wari umubitekereza kandi ubwo twagendaga twari tuzi icyerekezo tugiyemo, ariko tugabariranya wenda tukavuga ngo muri byura naha tugakurikira imisozi y'aho ngaho, tukavuga ngo iriya topu y'uriya musozi reka ariyo tujyaho, nitugera imbere turarangiza ahandi turebe uko bimeze gutyo. donc objective yacu kwari ukugenda tukagera kuri topu twabonye imbere yacu, kugira ngo tuzayigereho nawe tubanza guca mu bibaya n'imisozi yindi, twayigera itopu ndende ikaduhesha kurangiza iyindi gutyo gutyo, kugeza tugeze ahantu ku mihana ya mbere itangira y'abanyamurenge ngo ni Kizingo. icyo gihe uri kumwe n'uwo mugabo turi kumwe, abandi bari baje. onkle yagiye ukwiwe, sogokuru iwe yagiye ukwiwe, ariko sogokuru we yari afite experience y'ayo mashamba, iwe yaragiye direct amenya ngo ndaca he yamakomeza agera muri byo, iwe yahise agera muri byo, aje gutabaza abantu ko abantu bashize. urumva nawe yagiye azi ngo twafashwe twese. urumva uwe yari si neza ni wa mwana bafashe, ariko urumva yari azi ko natwe twese twapfuye. aragenda ngo ashike abwira abantu barapfuye, batangira abantu ibiriyo, batangira kuza gufata mu mugongo amafamiye yacu. urumva famiye zacu nazo zari zarahunze muri byura, zaragiye mu yandi mashamba yo hirya iyo ngiyo. hari ahantu ngo ni ku murambi hirya y'iwacu inka zasigaraga mu rugo zabaga ziri, niyo abantu bari baragiye muri ayo mashamba. muri byo nta bantu bari basigaye, nta bantu bari bariyo. aho muhaye muje bari barahunze, bari barahunze. icyo gihe yari isigayemo igikundi cy'abantu barimo bahangana n'aba basirikare bafashe abantu, kuko byura yari yujujwemo abasirikare ba leta bashaka kutwicanisha. urumva abo ngabo barimo batwirukana n'abambari ba leta. ngo turangize tugeze aho ngaho ku muhana wa mbere dutangira kubona sinye ko abantu bashize. wareba mukuzi kari iruhande rw'amazu hafi aho abantu bashobora kuba barajyaga kuvoma, ukareba sahini ukabona ni ibirenge by'inyoni bihari, nta kirenge cy'umuntu cy'urukweto rw'umuntu. urabona ahantu abantu baca hari umusenyi, ubona ko byibuze hari abantu abantu bari baherutse. tutangira kubona icyo bitaga ngo ni imitonga, ni nk'ibintu abadamu bajaga kuzanamo imyumbati mu mirima yabo. iyo yuzuye imyumbati ko yakayikuye mu murima akayita aho ngaho, intambara imusanze aho. dutangira kubona imitonga y'imyumbati myinshi aho ngaho bagiye yaragize uruhumbu, yaravundiye muri iyo mitonga. ayo ni amasinye mabi yo kwerekana ko abantu bashize. nuko ngo tugere imbere dutangira gukikiza umuhanda dukomereza muri byura, kuko Kizingo ni umuhanda utangira uvuye za Kalemi, ariko tugenda turangiza tuje ahantu ngo ni ku izone igasanga, kuko iwacu hari muri byura kwa Kabogora. ngo turangize turangiza ku izone abantu. urumva twari tugeze nimba ahitwa camping, urimo urangiza ahantu ku izone, tukarangiza abantu nyine barimo bacanacanamo. izone ni muri byura ntigasanga, tukarangiza abantu barimo bacanacanamo, naho kumbe ni abacu
donc urumva ni icyo gikundi cyarimo gihangana n'abo basirikare. Abasirikare nabo barashwiragiye bari aho ngaho mu mashamba yo hafi aho. Abaturage nabo bari mu yandi mashamba, bose byari ishamba gusa, abantu bose barimo bitamo kugira ngo bagire bisevinge. nuko batuvuga ati ni abasirikare, turakata, urumva dusimbuka umuhanda tuje ibumoso, tuzaja ahantu ngo ni ku Gishigo. Ku Gishigo niho abiwanyu babaga. Ku Gishigo wari umuhana w'Abadahuva niho babaga. Donc dushaka kuzawucamo ibumoso kugira ngo tuzamanuke duseruke hirya ku murambi wo muri Vyura, kuko niho hari hafi abantu bamenyereye. Mukaja mu mashamba yo hafi aho no mu rugo mukareba nimba mu rugo hakiri abantu. Turagenda turenze aho ngaho ku Gishigo, tumanuka twari tugeze ahantu ku ruzi rumanuka ruva igasanga je pense cyangwa ruva aho ku Gishigo. Hari ahantu hisararo cyane. Tuhageze gutya duhurirana n'umugabo umwe ari kumwe n'umudamu we. Urumva amazi yarasumaga cyane, twese ntawe wari witeguye dukubitanira aho ngaho turikanga twese ngo tubona turi abanyamurenge, natwe tubona umunyamurenge. Muhumure tumubwiraga amakuru, nawe atubwiye ati abantu barashize. Ni wowe wa mbere watubwiye amakuru y'intambara. Aratubwira ati abantu baratewe, barafashwe, bajanwa mu makanisa, bajanwa mu masomo, mu mashuri, bakongoza inkwi abasirikare kugira ngo bazabatwike. Hanyuma Imana iza guheza abagabo bo muri Vyura imbaraga zo kugenda nta kintu bafite, baja kubohoza abo bantu. None abantu barababohoje bose, abantu barahunze. Ubu ngubu mvuye mu nkambi, zari zaratangiye kuba inkambi. Mvuye mu nkambi yo mu ishamba y'aho abanyabyura biwanyu bari, arahaturangira agati ni ku murambi. Nuko twama dukomeza. Urumva igihe nubwo nari nkiri muto, ariko uwo mugabo twari kumwe yari ahaza. Twari turagendaga dushika mu rugo. Babanje kudufata tuja ahantu ngo ni Mukamina. Wari umuhana utangirira aho hantu havuye ku murambi. Urumva niho bari barafashe abakecuru n'abasaza badashobora kujya iyo ngiyo, babajyanamo bakaza babarebera aho ngaho, babaheza abantu babacunga. Twarahageze dusanga oncle wari se wa Musava, usanga ari kumwe na ba kaka yarapfuye, kaka Verena nyine wari nyina wa chef Kabogora, n'abandi bakecuru benshi bari aho ngaho. Abantu baratuyambira kugufata bakanga kurekura. Bari barasibutse nubwo nta kiriyo bari bubone uburyo bakora, kubera bari mu bihe nabo bitaboroheye by'intambara. Abantu barahoberanye, turariza aho ngaho, tumaze ibyumweru tutarya, mu nda haragubanye, harafatanye. Kugira ngo baduhe ibiryo, barinze kuzana isosi y'inyama. Twasanze batetse inyama, bagafata isosi bakagushira ku kiyiko, bakaguheza nk'umugeri kugira ngo wongere ugarure imbaraga. Icyo gihe niho mwahuriye n'ababyeyi n'abavandimwe? Ababyeyi ntabwo bari aho, bari mu ishyamba aho twashikiye. Urumva uwo mugabo yaratubwiye ngo aho abantu bari, twahitaga muri Vatika Mukamina, niho abiwanyu bari. Atubwira nyine abariyo, abona ari ndangije kubwira abiwanyu. Tujagayo, tumaze gushikayo nibo batubonye ba mbere, nibo batuzimanye bwa mbere kutwondora kwa.
tuzaga kuhava batujanaga ku murambi mu nkambi abiwacu aho bari barumva no mu ishyamba bari nabo nta makuru bari bazi dushitse dusanga abantu barakubitse abantu bari mu ishyamba byarakomeye ubwoba ni bwinshi urumva papa we yari ahari nsanga mama ni umuntu waguye mu nzu arumva hari ibiriyo uko gasi twe twenyine aho abandi bari nabo mu mashyamba atandukanye aho abanyamurenge bari mu mavire atandukanye guhera za Kalemi za Lubumbashi za Moba za hehe hose za Kinshasa mu mijyi yose ya Kongo aho abanyamurenge barimo bishwa barimo guhigwa no kwicwa already benshi batangiye so urumva rero ibiriyo byari ahantu hose kandi ayo niyo mafamiye yacu abo ni abantu bacu barimo bicwa ba data wacu ba oncle bakuru bacu donc nayo mafamiye yacu niyo communauté yacu yarimo yicwa ikicirwa aho ngaho ikicirwa mu biraro ikicirwa no mu mijyi n'abari mu tuzi ku mashuri n'ibindi byose mirimo ya leta nuko ngo dushikeyo dusanga abantu bari mu kigandaro kiriyo babonaga turashitse noneho oncle nawe yaje bene uko nguko nawe arashika ubwo tubaye babiri na oncle ba gatatu so kuri we yaraje yaradutanze iwe yarashitse garatubikata abantu barashitse kuri ubwo ga tumaze kuhagera icyo gihe twebwe turabahamiriza ati twebwe twarokotse ariko uwacu niwe wapfuye uwo mwana ubwo ga sogokuru yahashitse mbere avuga amakuru baravuga ati tugende tuje kureba ko tuzarokora nyine uwacitse ku icumu haguruka sogokuru na papa na se w'uwo mwana sinzi n'abandi bajyanye baragendaga baje kureba nimba hari uwo bazasanga urumva iyo bakageraga bamaze gushika basanga bakolekitiza inka zose zo mu mafamu atandukanye barazifata bazishyira ahantu batinyaga inka bazishyira ahantu mu ndegu hanini cyane bakaziragirira ku dutopo bazizengurutse inka zarabangaga kuko izo nka n'inka zihari nyine ziwacu zo muri byura zari inka zishaka kumera nk'inka z'inzungu z'imvange zigira agasuzuguro cyane ku bantu zitanazi noneho biba bikomeye zimwe zikagira amande zigashaka kubica izindi donc uko bagiye bazirasa imishare nta buvuzi zimwe yazivunikiyemo urumva bayirashe nimba bayirashe mu mugongo uko igenda irisha mu mashamba igiti kigacika ariko umushari urimo nta buvuzi zitangiye kubora bene ibyo zimwe zarapfuye zimwe barazishe nk'izo ngizo yari ifite impanga barayishe impanga zari ziri aho ibintu bibabaje gusa by'agahinda bazaga kwirukana abantu bari bazifite hanyuma banamenyaga ko uwo mwana ari we bishe batwaye bagira ngo bafashe inyuka neza uko byagenze aho ngaho ariko ntabwo bafashe kamwe muri abo bari bazinyaze niko kabihamije kavuga yuko uwo mwana ari we bafashe ari we bishe atabandi twarabuze batangira gushaka baratubura twebwe mu gushakashaka kwacu ubwo nibwo haje ari undi mugabo nawe wari ufite umukobwa wiwe n'umwana uwo mugabo yari yarapfushije umugore nawe yari yarajyanye akana kiwe muri famu gatoya kagahinja n'umukobwa kugira ngo bazajye bakama amata bagahe ubwo mu kudushaka bahura n'igikundi kindi nabo kibatase bamaze kubataka barababona ati barana n'abacu bataswe
ngo yiruke wa mukobwa na se umwe yiruka kuri undi kwiwa wa mukobwa yari ahetse umwana w'uruhinja w'umubebe baramurasa umushare uca ku mutwe w'umwana ufata hano mu bitugu by'uwo mukobwa bombi barapfa. oya ntiwafashe umwana waciye ku mutwe iruhande waciye ku mutwe w'umwana ufata ibitugu mushiki we kari akana gatoya barirukaga baja kumutabaraga ba bantu bamurashe ngo babone ko hari abantu baje b'abagabo barirukaga batabaraga uwo mukobwa kumubaga n'icuma kugira ngo bawukure kumukorera ubutabazi bw'ibanze kwa kanya yararokotse igisebe cyarakize yarari nuko ubwo bagaruraga inka zose bazijana muri byura ari inkomere inka zifite imishare bagenda babaga bakuramo iyo mishare bazomora kugeza aho abantu batangiye gusa n'abahungutse agahenge karagaruka basubira muri byura. Icyo ni igice cya mbere cy'ubwo buhamya kubera yuko hari ikindi cyakurikiye intambara zongera kuba noneho zadusenyeye tuva muri byura burundu tuza nabwo n'ubundi buhamya. Murakoze cyane The Connect kuduha ubuhamya ubuhamya butoroshye mwaciye mu bihe bigoye kandi bikomeye. Ibyo bihe nibyo abanyamurenge n'ubu bakirimo gucamo. Rero ubu buhamya tubwiye ko butararangira. Iki ni igice cya mbere. Ndumva tuzakomeza igice cya kabiri. Sawa rero abantu mwari mudukurikiye murakoze cyane. Naho utaha murakoze.